N'amasine zirimo ibitare n'amasine, zirimo inzirungu z'imvura, zirimo imisengo y'imisaya myiza. Ariko byantangaje, harimo iz'umukondo ukora ku bwato, harimo iz'imihondo zimwe zijya zihoza amazi. Turi b'amazina yazo rero. Ariko nshuti bavandimwe, mbere yo kuvuga amazina yazo turabanza tukavuga Imana yazo. Yego, Imana ishobora byose, ntabwo igira urukwigeza nk'umwana we. Oya, ntabwo ijya itanga ngo biracitse, ntabwo ijya yandurwa imvura iguye. Yitwa umukozi w'umuhanga, yahanitse ikirere, atendetse inyanja, nta muntu n'umwe umufashije. Arategeka bikaba, yavuga bikaba. Yakubise abameda agundagura abaperese kugira ngo ubukwe bube. Abivuga hejuru kuko musaraba, aravuga ati: "Donasiyera umwana wawe, ntugacumbagire ko ataramira kugira Imana y'amafaranga." Iyo ni Imana yabikoze n'imbere. Ye mushumba, ye mushumba, ye mushumba, waragiye neza, urajya urajya ubwatsi bumara inka agahinda n'agahinda, ubwo amazinga buzitera amazinda wanjye. Ntukagwirirwe amazina, ubwo amazina nuko ntukahubwe amazina mu Gasabo, aho basaba gasaba gasabana gaca mu gitondo bagasabirana wanjye we. Dore rero, reka nkubwire wa mushumba we, mutahira w'i Gasabo, maze ntunkakubite nanjye ntabwo tuzarwana. Nzazikinga kandi nzazikinga, nzazikindira imanga, nzazikindira imanga, nzazikindira izuba rirashe. Za nyana z'iwacu zizaziragira, maze uduhaye zirakagwira, zisange zidusanze wangeriwe. Ndakubwira ndubu kinyagirwa nti gande ya ganda nti burigandura. Ndakubwiye yagize sebarya biramuvuna, imurenza ku ruti rw'inyana n'amace mu mazi ukarusha izindi, yo nkubiri wangeriwe. Ntumbwire, nkubwira intadagirwa, nkubwira intashyikirwa mu Rwagasabo, nkubwire ngo Nyarugenge ni Nyarugenge, Nyarugenge ni Nyarugenge, Nyarugenge ni Nyarugendwa. Kandi Nyarugenge hano nageze Nyarugenge, batimanura umuhinzi z'amazi wanyu z'i Gasabo, maze zeze zikimanuka Nyarugenge, ndarerema ngeze habita ku Muhima wa Ngeri, maze iwacu zikubise amaso, niba ari amazi yazihumuye nabi, imbara zirahinduye, nazizamukanye bazimanura Kacyiru, zahukana Umuganza, zigeza Nyarutarama, zimaze zigeze aho bita Kamini Kami kabasirika, bati: "Izo nka ba mugabo zijyanye he, ba mugabo ba mushumba?" Niho rero nawe bijyane Nyabugogo, ngo nahuye hakurya kuri mwaro wa Gasabo bakamonyi aha. Tera bitanu mva wangeri, tera binyenyeri bitanu, utera icyugu, utera icyugu, ngomba mbisabeni 100 birarire kw'ijoro wangeri we. Nakubwiye ngo zirimo mugondo kwa Mbandanyi utaraje umugabo inabi neza yatashe ku buriri. Erega nyiragahari umuhari umuhondo guwo yari umuja wa Ndirimumba. Ariko ntunkange, ntabwo banduye kuragura, maze rero wangeriwe. Umva wangeri we. Nakubwiye ngo zirimo gitare gutoreza umukondo nk'umukobwa wanyarubaje kurema, zikaba zishaje mugabirije ndirima ngo ugere muri za kirihonese n'urwakuzi yo kugira rugabo rwa mugabo wa Ndirima. Erega ndakubwira, iriya mbazi ya gitari, iyo ni indumbi ya gitari iyo. Imana ingenzi igitunga Rwanda maze kirayiyobe. Tumva nungu n'ibihanza bigatunga. Nk'urwo ruva wivugira ku muvumba ruvuze ibyari mu Rwanda. Icomekesha umutameka mu cisha imitavu ku nkiko bwaririmba gusa rero rwango rwa mugabo wa Ndirima. Iyo nkingi niba yijyanye i Kamembe bayigura 750,000. Baragusheshe, barakubesha, barakubesha. Ibirabugarama. Iwacu. Ibirabugarama itereka mu rurume rw'umushumba n'umushumba. Barakubeshe, barakubeshe. Maze akazayigaya wangeriwe. Isake isakaza mugabirije ndirinda ngo ugere muri sasiro ibonetse ibiri wakuzi yaje kona imbaga ireba bisagaheza amahundo. Erega imbazi ya gitarire ya ntumbiri ya gitanze, umva, niyo yabajije rugomba rwandora imana indenzi igitu ruhadama kirahiyobe. Erega ibyo yishyura mu kanwa kabamba rwesangegera cyashaje kuvuga karamurenga kasi kamumira ku ijambo. Akumva isake isakaza mugabirije ndirinda ngo ugere muri sasiro ibonetse ibiri wakuzi. Rwagesha ku mbuga mbimbiri itwaye igisagara cy'urunyarwuhira Nyabisabo. Nikarasa mitima sagara kasi intambara kayisatira nunkubure muza gusa nunkubure muza guhure mwese imbuga. Ntabaribuye abo kwanje njya mu ruhando musarikanye nimuvogereza semucyo wa rugamba muramba abagore n'abakobwa bapima amazina menshi yo kwindatirwa gutebuka ndasubirana icyicaro habengere bashimire akiri niyo bazihanaguza basanga tugacumbagira. Ubwo natabariraga imunyamungo wanjye mu ruhando musarikanye intumbi rudasubira n'ubuto niruturaneshereza kurinda ku rugamba sinzura nasigarira gutabara wishimye tabara mutekereza nko mutamaze nko mutera gusubira bagahura cyumva ndirukanira banjye n'imishi umuheto wanjye nibazirasanga arasanga hano data. Ishigangamirwa. Ubu ndagiye, urabizi neza yuko wantoje neza. Ubu mfite barumuna banjye bari mu rwuri, nibo ngiye kureba kugira ngo ndebe ukuntu ibintu bimeze neza, kandi ejo bazajya badutabara barafite Imana. Urena zitandaje kagakombe nako ntarasasama gakorizo ndagijana. Ishigangamirwa. Nagakombe nako ntarasasama gakorizo ndagijana. Nasanze abagabo batutira.